Yesu Kristo akozwe. Mu izina rya Yesu kubw'amasengesho ya Bikira Mariya, Roho Mutagatifu natumurikire kumve neza iri somo tugiye gusoma. Manyafilipi umutwe wa 2 umurongo wa 5 kugera ku wa 11. Nimugire mu mitima yanyu amatwara ahuje n'aya Kristo Yesu ubwe. Nubwo yari afite imimerere imwe n'iy'Imana, ntiyagundiriye kureshya nayo, ahubwo yihinduye ubusabusa, yigira nk'umugaragu, maze mu migirire ye agaragaza ko ari umuntu. Nuko hamariye kwishushanya n'abantu, yicisha bugufi kurushaho, yemera kumvira ageza aho gupfa, apfiriye ndetse ku musaraba. Niyo cyatumye Imana imukuza, imuha izina risumbye ayandi yose, kugira ngo nibamara kumva izina rya Yesu bose bamupfukamire mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, kandi indimi zose zamamaze ko Yesu Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana se ikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Hari ikintu kigoye ariko kitagombye kutugora: kuvuga izina rya Yesu. Nako mbere na mbere kuryumva. Muvandimwe, iyo bavuze Yesu urumva? Igihe bakubwiriye Yesu warumvise? Ese usubije amaso inyuma ukazirikana abantu bose bagiye bakwigisha, wagiye uhura nabo bigisha, wakwibuka bakubwiye Yesu ari bangahe? Abakubwiye bati kunda Yesu, menya Yesu, shaka Yesu, ko kuri iryo zina bakari gutongera. Abo bantu wahuye nabo inshuro zingahe? Ese urabyibuka? Kugira ngo abantu nibamara kumva, birashoboka ko hari abakirimo kumva ariko bataramara kumva. Ikizagaragaza ko wamaze kumva se ni iki? Nuko uzavuga izina rya Yesu. Ururimi rwawe ruzaba muri ziriya bavuga bati, kandi indimi zose zamamaze ko Yesu Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana se ikuzo. Igihesha Papa uhoraho ikuzo nuko tuvuga ko Yesu Kristo ari Nyagasani. Ese nawe ibyo ngibyo urabivuga? Bikuvuye nyine ku mutima, warabyumvise? Cyangwa se wenda ubisubiramo kuko abandi babivuze, atari uko byavugiye mu mutima wawe? Yesu Kristo ni Nyagasani, niwe mutegetsi wanjye, niwe mukiza wanjye. Ibyo rero bihindura gahunda y'ubuzima. Amahoro ukumva ko ari buyakesha, ibyishimo ari bubikesha. Utazajya kubishakira mu itabi, mu nzoga cyangwa mu busambanyi, mu nzangano cyangwa mu bwicanyi, cyangwa se no mu byubahiro bya hano ku isi. Ko Yesu Kristo ari we mahoro yawe, ko ntawe ushobora kuyakubuza, ko ari we byishimo byawe, ko udashobora kubabara. Kubera ko Yesu Kristo adapfa, ibyishimo byawe Yesu Kristo ntibipfa. Hari ibintu bikomeye tubisubiremo. Icyambere twakivuze, kumva. Urumva? No kuvuga twabivuze. Uravuga? Yesu Kristo uramuvuga? Hari ikintu abanyarwanda tugomba kwikuramo, ariko si natwe twenyine, kuko ahataramenywa Yesu hose nuko biteye. Umuntu akavuga Imana akumva ko yagikemuye pe, ariko si uwo mwijima uzava mu bantu ryari? Iyo ukoze ku kimenyetso cy'umusaraba uvuga ngo iki? Kuki atari ibyo ukomeza mu buzima bwawe? Iyo misi irangiye bakagusezerera, baravuga bati jyana amahoro ya Kristo. Ese ayo mahoro ugenda uyatanga? N'ugerageje aravuga ati mugire amahoro gusa. Ayo mahoro aturutse he? Ko Yesu Kristo wenyine ari we mahoro yacu, nk'uko Pawulo intumwa bayitubwira mu Banyefeso umutwe wa 2. Hahirwa abantu bumva ko ahantu hose bagomba kuhashyira izina rya Yesu, Yesu Kristo, umutegetsi n'umukiza, bakarihandika, bakarivuga, bakarikwirakwiza. Uwo Yesu rero ni ukwereka Imana nyayo ko ari Papa wawe, akaguha Roho Mutagatifu,
za mbaraga zihindura amateka yawe, ukareka kwangana, ukareka gusambana, ukareka gusinda, akakurindagira mu bapfumu, kumva ko Yezu Kristo akurinze, ugahora witeguye kubabara icyo ari cyo cyose aho kugira ngo ubabaze Yezu. Hahirwa rero uwo bavuga Yezu akumva. Izina rya Yezu rigira umutima w'abamukunda. Yambwiye Yezu ati Yezu akozwe, Yezu Kristo akozwe. Yambwiye Yezu aturote Yezu, yambwiye Yezu atujyane na Yezu, yambwiye Yezu Yezu aguha umugisha, yambwiye Yezu gira amahoro ya Kristo, yambwiye Yezu humura, Yezu azagufasha, Yezu ari kumwe natwe, Yezu ari hagati yacu. Ese harabura iki bavandimwe ngo twamamaze Yezu? Nuko tutararangiza kumwumva. Duhora tubwirwa ariko ntitwumva, amatwi yacu aranangiye. Hahirwa abavuga Yezu, kugira ngo abantu bose nibamara kumva izina rya Yezu bose bamupfukamire mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, kandi indimi zose zamamaze ko Yezu Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana se ikuzo. Maze rero nuvuga Imana ujye uyivuga uko Yezu yayikwigishije. Iki gihe uzaba wumvishe izina rya Yezu. Yezu agasenga avuga ati dawe, dawe mutegetsi w'ijoro n'isi. Nawe ujye usenga utyo. Nimusenga mujye muvuga muti dawe. Naho rero abatazi ibya Yezu aho byerekeye, bisengesho ryabo ni mana, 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 Imana iguha umugisha, urota Imana, Imana. Abo ngabo bazabatizwa ryari? Muvandimwe uvuga Imana, uzabatizwa ryari? Ubatizwa se bavuze ngo iki nyine? Tikanaka ndakubatije mu izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ibatizimu yawe kuki idahindura imvugo yawe, idahindura ubuzima bwawe, ngo nawe uyitange. Tumpagaze hano mu izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ariko se wamumenyeshejwe nande? Ibyo wabibwiwe nande? Ni Yezu. Mpagaze hano mu izina rya Yezu, na Data azaba hari, kuko Yezu akubwira ko ari umwe na se, kandi na Roho waba akaba hari igihe cyose. Yezu ni irembo ry'ijuru ritwinjiza kwa se. Habura iki ngo amatwi yawe wafunguke wumve izina rya Yezu, ngo ururimi rwawe rugobodoke, maze uvuga uti Yezu Kristo ni Nyagasani. Ubura iki muvandimwe? Ariko banza ubuzima bwacu rimwe na rimwe nabwo buducira urubanza. Umuntu akaba yavuga ati ariko si umuntu ko nshaka kumusambanya nintangira kumubwira Yezu biraba bigishobotse? Ariko se ko naje kumubeshya ndatangira mubwira ibya Yezu kandi Yezu ari ukuri biba bigishobotse? Ariko se ko numva nanga abantu nzababwira Yezu binshobokere? Koko rero Yezu ntagendana n'umwijima. Ushaka kwamamaza izina rye arekana n'amaraso y'agasukura ubuzima bwe. Ubanza hari aho ngaho ariho hatugora, tugahunga ibyerekeye Yezu, ibyo kuvuga Yezu, ibyo kumva ibya Yezu, kuko tugitsimbaraye ku ngeso mbi zacu. Nyagasani Yezu tugirire impuhwe duhudukize kubw'amasengesho ya Bikira Mariya. Wowe ahindura isi nshya, maze hahaguruka abantu bavuga ko Yezu kuri Nyagasani, Nyagasani Yezu, ntacyo bikanga, kandi bakunda abantu bose nk'uko bakunda Yezu. Yezu, Yezu, Yezu watumeneye amaraso yawe, uradukunda, uri umutegetsi, dukize Yezu. Izina ryawe turikunde, turyamamaze twishimye. Yezu, Yezu, Yezu Kristo, Yezu, Yezu, Yezu Kristo, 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 Yezu,
Yesu Kristo, Yesu, Yesu Kristo, Yesu, Yesu Kristo. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Yesu, Yesu, Yesu Kristo ni nyagasani. Singizwa Yesu Kristo ibyishimo byacu. Singizwa Yesu Kristo urukundo rwacu. Singizwa Yesu Kristo mahoro yacu.